She what? Guess what? Ijambo ry'Imana ariko nubwo yibutse umuntu uba mu nzu yanjye ubu ngubu azakoresheje imeza ngahera umunani. Oh no! Abanza njye kumwishyuza njye sinajya mu nzu nasinye ntabwo ugiye. Ya, uzi byabaye? Ni bice sha. Uzi ko nari ngiye guteka, noneho ngo nari maze gufatisha imbabura. Ngiye kureba ya myenda yango nyimese, sanga amabaye yayijyanye. Bose na yakobo inziza wa gukuye Dubai ejo bundi. Ndaje mwemeze ndeta mu. Kandi kuri. Eh. Ariko se murabizi mu cyumweru gitangiye kugura imodoka. Oh no! Cyane. Wow, byiza cyane. Ndabikunze cyane. Eh, si ibyo gusa. Mfite byinshi byo gukora. Ubu njye no kubaka inzu igeretse kabiri. Noneho nk'amababa. Ariko ndetse kwishyura umukobwa, wabuze niho kwishyura inzu. Ese birakureba. Mbese ko mbikubwira ibyo ugiye gutumurira? Ari kushe urabizi reka mbe ngeze mu rugo ndaje nyine nze dukomeze undindiye. Waka dok mbasha tegura bya bintu bya mababa. Ah, ni ibintu se kari byambaga ariko nawe rero nari nagiye kwiyambara ngiye kwisubira. Oh no, nagatora bya byambagara byambaba bishoye. Yes boss. Kuramo iyo myenda ndavuga. Hey! Ujye gushaka indi nzu. Urumva? Bashaka do. Zana bya bintu jamaa urumwe. Ah, tare manda gas. Eh, agasha waruke. Ya bintu sakaribya. Tebera. Turapfu. Tena ya baga ngo yakwikigana indagasi inukiti. Ako se boss, kondi imyenda yose uyimukuje maragenda yabaye. Kuna ni imyenda iyi yakura. Cyo kwa kintu njye namufasha ntagenda kenyo no mufuka wenda wa mufuka. Oh no. Na wambara. Ariko siko Sheri atinzera wajya kumuri. Nukuntu twabanye. Genda. Genda singusha. Ako su koko. Boss, nani nkweto? Na panaro. Uragira. Ubuse ndararaye. Matora yawe. Twariyo matora warara mu biraro simbizi. Nyenda wari wambaye igiye. Uyishize. Sinakubwiye mbega iki kumbi wanyiyemeragaho ngo uzagura imodoka ngo uzubaka atari uzayigura he? Uzayigura iki se? Wabuze naho urara? Wabuze ni sawa nyine sinabana n'umuntu umeze gutyo. Ushaka video zacu wazisanga kuri YouTube channel Mama Official. Ciao ciao. You what? Guess what?